Amen. Tugiye kwiga mu Kristo udahindurwa n'ibihe. Turasoma Itangiriro igice cya 41. Umurongo wa 53. Itangiriro igice cya 41 umurongo wa 53. Ya myaka 7 y'uburumbuke bwabaye mu gihugu cya Egiputa irashira. Bibiliya yanyu niko iri kuvuga? Umurongo wa 54. Imyaka 7 y'inzara itangira gutaha nk'uko Yosefu yari yarabivuze. Inzara itera mu bihugu byose, ariko mu gihugu cya Egiputa cyose bo bafite ibyo kurya. Igihugu cya Egiputa cyose kibabajwe n'inzara, batakambira Farawo ngo abahe ibyo barya. Farawo abwira abanyegiputa bose ati, mubigenze mute? Musange Yosefu mukore icyo abategeka. Inzara ikwira mu bihugu byose. Yosefu akingura ubuhuniko bwose ahahisha abanyegiputa. Inzara irakomeza cyane mu gihugu cya Egiputa. Abo mu bihugu byose bajya muri Egiputa kuri Yosefu guhaha imyaka y'impeke, kuko inzara yari nyinshi mu bihugu byose. Yobu igice cya 24 umurongo wa 1. Yobu igice cya 24 ku murongo wa 1 aravuga ngo, ubw'ibihe bidahishwa ishobora byose, niki gituma abayizi batareba iminsi yayo? Imana ibaho umugisha. Nari mvuze ngo Imana ibaho umugisha. Impamvu zabyo zirahari. Kuza guterana muri benshi gutya mufite ishyaka n'inyota byo kumva ijambo ry'Imana, mukwiye umugisha w'Imana. Ikindi nabonye cyanejeje cyane, nagira ngo nsabire umugisha abaririmbyi, kubera yuko amakorale yose amaze kuririmba, amagambo yose baririmbye twayumvise. Gucuranga neza, karirimba neza, turabashimiye cyane. Ngiye no gusaba iteraniro duha Imana amashyi menshi. Byanejeje cyane. Nagira ngo rero mbabwire ibintu 5 byadushoboza kuba abakristo.
badahindurwa n'ibihe ahubwo bahindura ibihe, ibihe bigahinduka byiza. Nk'uko bene Kora baririmbye muri Zaburi ya 84, baravuze ngo hahirwa bafite mu mitima inzira z'igisiyoni. Iyo banyuze mu gikombe cyitwa Baka bigenda gute? Bagihindura ahantu h'amasoko, ijuru naryo rigahita rizana imigisha. Bireba ngo hakaza imvura y'umuhindo ikacyambika imigisha. Imigendere yabo rero bagenda bagwiza imbaraga. Umuntu wese muri bo aboneka mu maso y'Imana Siyoni. Imisozi igose i Yerusalemu niko Uwiteka agota abantu be uhereye none ukageza iteka ryose. Abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa, ahubwo uhora uhamye iteka. Nubwo ibinyeganyeza bihari, ariko abiringiye Uwiteka. Muvuge mwese ngo abiringiye Uwiteka. Hari ukuntu bameze, hari amasura yabo, hari imivugire yabo, hari imigendere yabo, ntabwo babafite ihame. Ibihe ntabwo bihindura ubukristo bwacu, ahubwo ibihe bipima ubukristo bwacu. Iryo hame muze kuritahana. Ntabwo ibihe urimo byaje kuguhindura, ahubwo ibihe urimo byaje kugupima ngo tumenye uwo uri we. Inkingi ya mbere y'inyigisho rero iri kuri uyu mushuti wacu Yosefu. Umuntu wese uri hano, Imana yamuteguriye, ndakoresha imvugo ya Bibiliya ariko mumwe mu byumve mu mwuka, yamuteguriye imyaka 14. Muri iyo myaka 14 harimo imyaka 7, harimo imyaka 7 y'imigisha, harimo imyaka 7 y'uburumbuke, ariko hakaba n'iyindi 7 y'inzara. Kuvuga hari imyaka 7, bivuge mu mvugo mubasha kumva. Hari imyaka 7 bazakukomera amashyi, bakubwira ngo uri mwiza, bakwemera, bagushima, bakubwira ngo shushu be, shushu be, shushu se. Hari imyaka 7 ya anniversaire, happy birthday. Hari imyaka 7 ya kuriya mugira umudamu atwite umwitegura umwana mu byita ngo iki, imyaka yo kwambara amabara, ngo abamama ngo muze kuza ngo mwambaye ngo ubururu, ngo abandi ngo imikara, ngo ababyibushye ngo bambare umweru, ngo none ngo abagiye batoya ngo bambare ngo rouge bordeaux, ngo abajene mama ngo bambare ngo ntuza ngo abajene mama ngo jene mama ngo baraza kwambara very pome, very ngo none ngo abaviyeye mama baraza kwambara ntuza, mwambara iki turenda za jaune. Iyo ni imyaka 7 y'iki, uburumbuke. Hari indi myaka 7 izaza, ati se baba jene mama, baba jene mama bagiye he? Hanyuma se babandi bari bambaye amabara y'umutuku ko ndeba mu bitaro batahagera. Mu bitaro se hari yawurute zihaba? Mu bitaro se hari iki? Hari abantu b'ibirori gusa utazabona mu nzara. Niba utaributse gufata za mpano bazanye kuri anniversaire ngo ugende uryaho urondereza, ntabwo bazagaruka. Mumenye iri hame rya saving, mumenye kubika, mumenye ko ibihe bidahora bisa. Ndimo nshima Imana kubw'iyi nyigisho. Naribajije ni iki Imana ishaka ku bantu bayo, niki Imana ishaka hano i Remera, niki Imana ishaka mu Rwanda, niki Imana ishaka ku isi.
sanga abantu bakwiye gusobanukirwa kw'Imana ishobora byose ariyo nyiribihe. Kandi ibihe ni biki? Ibihe ni bingahe? Ibihe ni bibiri. Hari igihe cy'uburumbuke kuri wowe, kuri njyewe, kuri twese, ariko muzirikane ko hariho n'igihe cy'inzara. Ni mubare rero iyi mibare, murebe ukuntu Imana ari nziza. Mukanya ndaza kugira ngo tuze guha Imana amashyi, kandi ndabivuga ndabateguje kugira ngo muze kuyagira menshi, kugira ngo ibintu byose muza kuba mufite mubishyire hasi, ubundi duhaguruke duha Imana amashyi nayo imenye kwiremera twateranye. Ndabateguje rero impamvu yabyo. Ntabwo ibihe by'inzara bijya biza Imana itatanze inzozi. Irabanza ikabihishura kugira ngo ibihe by'inzara bizabe byariteguwe. Kubera Imana ibanza kubivuga rero kugira ngo twitegure. Nimuhaguruke duha Imana amashyi, iyumve nayo iri mu ijuru. Iyumve, mushyire ibintu byose hasi, dushima Imana. Itagitungura bera, itagitungura itorero, itajya itungura, irabanza ikabivuga. Nicare. Irabanza ikabihishura. Ibwira Farawo, iramubwira ngo ibi bintu urose ubishireho umutima. Abura amahoro kubera inka 7 yari yabonye zibyibushe, arangije abona n'izindi z'iminano, abona imbuto zishishe, arangije abona n'iminambe. Biramuyobera, abibona kabiri. Ndashima Imana ko ba Yosefu babaho. Yosefu yatabaho byari kugenda gute? Ndashima Imana irema Farawo karama na Yosefu. Urota nusobanura. Yosefu araza, Farawo ararota. Kubasabira ikintu gikomeye. Imana ibamera umwuka wera. Usikuva muri gereza, mu nzu y'imbohe, uwagufunze ukamusobanurira wishimye. Haba hari abantu nka 3 baba bumvise icyo mvuze murimo. Ntuvuge ngo bazabone. Kubihishurirwa ukabisobanura wishimye, ugatanga n'inama nziza. Kwifuriza n'umwanzi wawe ibyiza. Cyo cyatumye Farawo bimuyobera, arishima, arangije ahita akiteka ati bavandimwe, tuzabona hehe umuntu nk'uyu uri mu mwuka w'Imana? Kuko Imana bigwishura nta wundi munyabwenge muhwanye. Ahita mugira uwa mbere mu bwenge, ahita muha ministeri 7 icyarimwe. Yosefu yaraziyoboye zose. Primatire abarayifashe, ubutegetsi bw'igihugu abarabufashe, ubuhinzi n'ubworozi abarayifashe, iy'imari abarayifashe, ububanye n'amahanga immigration abarayifashe nayo. Ntwashobora kwinjira cyangwa ngo usohoke atabitegetse. Iy'imari arayifite byose, kandi ntiyavuga ngo ntabishobora kubera umwuka w'Imana. Byose arabifata. Kubera iki? Ari mu mwuka w'Imana. None rero muteranye mu mibare, mbabwire gatoya mve kuri Yosefu, mbabwire Daniel. Turi mu we mwaka 2025, muteranyeho 7. 2
na 32 muteranyeho 7 239 nejo bundi nzagaruka mu 2039 nzasange nta nzara yakwishe. Haba hari abantu batatu banyumvise mvuze muhe mwaka mushumba uze kureba itariki tuzategura igiterane mu 2039 kimisi 3 urebe ukuntu bigwa muri 26 kwa 10 mu 2039 ubwire ko rara amahoro bazambara uniform ubwire ko rara yono na Besalere n'abari abana worship team sinzi ukuntu bazaba bangana ubabwire uti dufite igiterane mu 2039 inzara ntizabe. Umuntu mwegeranye urabona ari umuntu waha igitekerezo umuntu mwaganira cyangwa wicaye ahantu ubona udatekanye. Niba wumva udatekanye ku byo mwaganira uze wegera umushumba cyangwa ujye kwicara hariya wiyegerera umushumba se bitereko. Niba wumva mwaganira rero mubwira uti dore ingamba ngiye gufata inzara ntizangica jewe ngaho mubiganireho mbahaye umunota umwe kananje ngiye kwiganirira na Musese bitereko. Inzara ntizakwica twiganira kugira ngo itazangica nzizabigenze ne. Ko mwe mutaganirira je niba nihitiyemo uwo mbaza we wabajije uwo mwegeranye. Haleluya. Twanzuye ko tuzahinga amasaka n'ibigori bibicika. Ibintu bimeze bite bibicika. Kurumva nujya guhinga ibijumba n'ibyoza n'inyanya byavamo ahubwo tugiye gufata ibigori ibira bintu by'ingano bintu bibicika. Muri icyo giterane tuzashima Imana izabiturinze imyaka 14 abazaba bahari duha Imana amashyi. Myaka 14 nejo bundi ntimugire ngo kuko muri icyo giterane tuzahita dupanga ikindi cy'imyaka 14 nejo bundi. Uwiteka aguhe gukomerera mu nzu y'Imana. Imiyaga niza ntikunyeganyeze izasange wariteguye. Inzara niza izasange muri stoke birimo. Amapfa nacana bizabe bihari mu bigega. Ntuzicwe n'inzara. Bananirwa kugenzura ibihe yabona biri kwera akagira ngo bizakomeza kwera. Igihe biri kwera uzirikana ko n'igihe bitazera nabwo uzarya. Stock mubike muhunike. Wishurirwa muntu n'umwuka w'Imana. Mujye mu miryango mugabo n'umugore mwateranye nimuza kwinjira mu modoka mupange gahunda y'imyaka 14.
mupange, mubibare, mubitegure neza. Abana bazaba barangije kwiga, mubibare. Mugere mu rugo muteranye inama y'umuryango, mupange gahunda y'imyaka 14. Ibihugu bikomeye bigira vision ndende, birapanga. Muri Loni bafite vision millénaire y'imyaka 1000. Ntabwo bapanga ibigendana n'igihe cyabo, bapanga n'igihe cyabuzukuruza. Kuki mutagenzura ibihe? Mugomba kumenya ngo ubu bizaba bimeze bite mu 2050, ko bizaba bimeze, mugakora uko bizaba bimeze, ukabitegura kiri kare. Ushake screen, kubera yuko abantu bo mu 2050 bazaba batakigendana Bibiliya, ahubwo basoma gusa ibivugwa byandikwa. Project hariye ikintu kinini, mujye muhita mubibereka, kinini ariko cy'umukara, kinini abaririmbyi bandi baririmba tubisoma. Nimutabikora bizabakoraho. Ibihe birabisaba. Mufatura urusengero mu ruhindure, mumene dare hano hejuru, urusengero rube nko ku nivo ya 7. Kubera ko ibihe, niba barimo bubaka, ejo bundi nabonye inzu muri Kigali barambwira ngo izaba ifite ngo nivo ngo 24. Ni naho mugeze. Insengero twege tukiri kuri nivo imwe, kandi iyo nzu izaba irimo amabanke, ubucuruzi, amazu y'imideri, imyenda y'amabara. Urusengero rero natwe tugomba gukora nivo, Sunday school, teenagers, abubatsi ngo hejuru. Tese abagabo bari muri 7. Kugera yose ati ukanda essentiel kayite kuzamura, ariko nutinda urasanga barangije kibarahita bajya mu 10 niho bajya kurira. Ko mudahimana amashi muri mubiki? Nuko bimeze. Isengero zahinduye design, bizamuka kuko ubutaka busigaye mu kirere. Kubukoresha neza rero ni ukukora fondasiyo izikorera inzu nyinshi cyane. Kandi hano mwarabitangiye, mwarabikoze. Ngo niba inkingi zidakomeye muzabisubiramo. Icya kabiri, kugira ngo ushobore kudahindurwa n'ibihe, nukwanga kwiyanduza. Daniel ntiyiyanduje, no mu gihe cy'ibisubizo ntiyanduye. Niyo mpamvu nabahitiyemo Daniel igice cya 7. Hari umurongo nabonye ngomba kubabwira. Daniel igice cya 7 umurongo wa 1 n'umurongo wa 9. Iyo ni imirongo mugomba kumenya. Daniel igice cya 7. Basabira imbaraga zidahindurwa n'ibihe. Haravuga ngo iki? Mu mwaka wa 1 wo ku ngoma ya Belushazari umwami w'i Babuloni, Daniel yagize ati, yarose inzozi maze abona ibyo yeretswe ari ku buriri bwe. Ngo yagize ati, ari hehe? Ku buriri bwawe urota. Ngo aherako yandika ibyo yarose. Muzi kwandika?
abona nk'akazi wenda tuvuge bamuhemba nka miliyoni nk'enye agahita atangira guhagarika kwerekwa. Noneho mwanahura akaba yahinduye ingendo asigaye agenda nka kagoma igiye kuguruka. Ako nk'utu dutuga batuzamura kandi ubwo ibyo bibaye ni ibintu byagombaga gutuma ahubwo yerekwa akandika ingingo z'ingenzi. None abantu baragushuhuje uri kumva ubaruta kandi ntacyo barusha uretse gutabarwa mbere yabo. Kandi iyo Mana igutabaye nayo yadushyize ku murongo izahita ikurikiza aho uriye. Iyoroshye cyubahiro ni cy'Imana. Iyoroshye komeza kwerekwa no mu gihe bakugize uwa gatatu mu gihugu. Byagenze bite Daniel avuye mu rwobo rw'intare? Muyobozi w'iteraniro banditse ngo iki? Bavuze yuko Daniel agomba kubahwa, sibyo? Yabaye umuntu ukomeye n'Imana ye, abantu niyo bagomba gusenga, ariko Daniel we yabyoroheje. Ngiye kubasaba kubyoroshya. Niba guha n'amashini uzayemere, uzayahe nyirayo, wowe witahira uko waje. Haba hari ababyumvise nka batatu, ndabibwirwa n'iki ko murimo? Gushobora ibihe ni ugukomeza kwerekwa, gukomeza gusenga, ntubireke. Mu gihe uri mu kaga yubahe, no mu gihe bagutambiye ibitambo, bakuhaye imikufe ya zahabu, baguhaye saleri ingana nk'iy'umwami, nabwo komeza kwerekwa. Uyu mugisha ndawubasabiye, nzamuye ikiganza cy'iburyo, komeza kuhishurirwa umukuru nyiribihe. Ntuzamuhushe, ntuzahushe iyerekwa. Nuba umuntu ukomeye ntuzikomeze. Mvuze ngo iki? Uziyoroshye, nujya kuryama ku buriri bwawe ijuru rikomeze riguhishurire. Nguko gushobora ibihe. Ntimuzave mu masengesho, ntuzave muri korari ngo nuko bakugize ministre cyangwa mudepite cyangwa umusenateri, ahubwo uzarepeti kuko ubonye n'imodoka ikuzana muri repetition. Gusa uzabagira inama muri korare bamenye uko barepetesha senateri. Bamenye uko barepetesha umudepite, bamenye uko barepetesha umuyobozi, bamenye uko barepetesha umucuruzi ufite inganda mu Bwongereza no muri Turukiya. Uwo muntu arepeta guti? Ariko mumenyano mu mutereka muti wowe ririmba gutya, dirija ntagusubirishemo kenshi, ariko nawe urepete. Rimwe mu mezi 6 baguhe no gutera ikorasi. Nawe utera ikorasi. Abantu rero batisubite ikorasi ninde? Baturiye ni deji. Tinewe yarakijijwe siti maze uriye yuzuye umwuka. Duhe Imana mashini muzava mu murimo w'Imana. Aho byavuye niho harinda ibyo bije. Ibyavuye mu masengesho birindwa n'amasengesho. Subiramo ko mvuze numve. Birindwa n'amasengesho. Iriya poste mukuru w'igihugu yaguhaye, yirindishe guterana kwera, yirindisha kubaha Imana. Uriya mwanya itorero ryaguhaye, urindisha kubaha Imana. Abanyumvise nka batatu, duha Imana amashyi, murahagije. Kanya turasenga. Hajya murangiza saa 4. Ubu ushatse narangiza jewe. Kuno ari gihe mvuga nkabona iminota ntishira. Nkibaza umuntu akura hehe ibindi. Iminota ishize nshima Imana, n'Imana ihabwa icyubahiro. None yanze kurangira ndi kubara.
ariko ubudushate twana kwisengera mukatanga amaturo tukaririmba tukitahira. Nyiribihe arahari. Haleluya. Muzakomeze guhishurirwa nyiribihe. Ngaho muhaguruke tusenge mwitahire. Narangije. Muhaguruke nsenge dusoze. Nyiribihe uzakomeze kumuhishurirwa. Haleluya. Nutwara imodoka ya V8 uzahishurirwe nyiribihe. Nugira amaduka akomeye uzahishurirwe nde. Musobanukirwe munabivuga cyane muti nyiribihe. Ibihe ni iby'Imana. Ishobora byose nihishwe ibihe. Nibi bihurimo ishobora byose irabizi. Muhumure arusha imbaraga ibyo bigeragezo ufite. Yiteguye kugutabara. Mumuha amashyi nawe yumve. Harakomeye umwami Yesu. Amina. Ikambaze muri iki giterane n'abari online nabo bakizwe. Niba hari umuntu utarakira Yesu, niba hari umuntu utarya igaburo ryera uri muri iri teraniro, azamura ikiganza gutya cyane maze tumwereke nyiribihe nawe amubabarire, amwandike ku mubare w'abazabatizwa no bagaruka ku igaburo ryera. Hari zamura ikiganza cyane ahuri nushaka ubumwe ndakwereka nyiribihe ntiyakijijwe ari umwe. Ibyo nta kintu biba bintwaye jewe. Zamura umwe gusa ushaka kwakira Yesu. Haruri hari hejuru umwe nabonye ari umugabo, niba ari umugabo n'umugabo uriye. Hari undi wa kabiri ushaka gukizwa. Zamure cyane ko muri benshi cyane sinapfa kubabona, ariko umwami Yesu aba yababonye. Mbonye nundi hariya, hari undi wa gatatu. Okay, abo rero wenda nabo ntabonye, nasaba umushumba agahagarara hano akabakira mukaza mugapfukama hano kuko nta kibazo biteye gukizwa. Abandi rero muzi mukunda ko abantu bakizwa, ubwo mukaba murimo mwisengera mu mutima uti Imana nyiribihe sinzamuhushe, sinzareke kwerekwa imbere y'agatanda kawe habikaramu na agenda, utangire kwisengera gutyo. Hanyuma uriya mudiyakoni akomeza tuzanira abantu bashaka gukizwa. Duhe Imana amashyi ndamubonye. Mwakire rwose umubwire neza byenyewe. Ugize neza niba hari n'amatabaze kuguha cyangwa fanta. Uzi gukizwa ni ikintu cy'icyubahiro. Duhe Imana amashyi, dore nuri yarakishijwe uyarahagije. Aba bantu ni beza, tugize umugisha ukomeye cyane. Hari umugabo nabonye wari hejuru ushaka gakiza, nguriye uriya ni wazamu ikiganza bwa mbere. Nguriye namubonye yambaye ishati y'umuhondo. Narinzi ko muha Imana amashyi menshi kuko no mu ijuru ubu impundu ziri kuvuga. Imana ihabwe icyubahiro. Mupfukame. Iri teraniro ryashyizwemo ingengo y'imari, abaririmbyi bararepese, twasenze iminsi 3, ubu tumaze iminsi dusenga. Muha Imana amashyi, hano hari ibihe. Nyiribihe yazanye ibihe. Ndabakumbuza bidasubirwaho materaniro kuwa gatanu aba hano. Nahasanze Imana ikomeye cyane. Muha Imana amashyi, Imana yageze hano. Imana ishimwe cyane. Nasaba umushumba akabwira bano bantu uko abantu bakijijwe bwa mbere batura, hanyuma agahita asenga, nkamusaba indi minota 2 tugasenga twese hamwe kugira ngo inzozi zitazahagarara. Mugiye gusubiramo aya magambo niba ahuye n'icyifuzo kiri ku mutima wanyu, muvuge muti Mwami Yesu ndagukeneye. Nagiye nitegeka nkayobora ubuzima bwanjye bituma ngucumuraho, ariko muri uyu mwanya nkinguye umutima wanjye, ngwino muri nge, yobora ubuzima bwanjye bwose, hindura ubuzima bwanjye bwose, mbabarira ibyaha byose nakoze, nyogesha amaraso yawe, amaraso yawe ambohore, amaraso yawe ampumanure, ankureho urubanza rw'ibyaha, ankureho imivumo yabyo, maze umpindure umwana wawe. Ngushimiye ko umbabariye ibyaha byanjye byose,
ngushimiye ko wemeye kuyobora ubuzima bwanjye bwose. Ngushimiye ko umpinduye umwana w'Imana. Ngushimiye ko umvanye mu mwijima ukabungejeje mu mucyo. Ngushimiye ko umvanye mu rupfu ukabungejeje mu bugingo. Ngushimiye ko wemeye kumbera umwami. Ngushimiye ko umpaye umugisha. Urakoze Yesu. Amen. Reka mbasengere noneho. Data wa twese uri mu ijuru, mu izina rya Yesu Kristo, turagushimiye kubera ko uri Imana yakunze abari mu isi kandi wanze yuko turimbuka, wohereza Yesu Kristo kugira ngo umwizera wese ahabwe ubugingo buhoraho. Turagushimira ko mubo wacunguye ku musaraba abana bo barimo. Murimbye yaravuze ngo mubo waguze amaraso, nanjye nzi yuko ndimo, nzajya ndirimba urukundo rwawe ndukwize mu isi yose. Ndagushimiye ko bakijije, ndagushimiye ko bakiriye, ndagushimiye ko bahinduye abakobwa bawe n'abahungu bawe, ndagushimiye ko umwuka we agiye gukorera muri bo, ndagushimiye ko imbaraga zawe zigiye gukomeza kubarinda, ndagushimiye ko amaraso yawe atunganije, ndagushimiye ko urakomeza kubana nabo baba bari hano mu rusengero cyangwa se hanze yarwo. Urakomeza ubaha imbaraga zo kunesha, urakomeza ubahe kugendera mu mucyo wawe. Urakoze mwami Yesu Kristo, niwe uduha imbaraga, niwe utubeshaho, niwe dukomeza mu izina ryawe Yesu Kristo. Amen. Muhaguruke dusenge namwe muhagaze, iri sengesho namwe rirabareba. Twese tugiye gusenga. Mana data wa twese uri mu ijuru, turasaba umugisha wo gukomeza kwerekwa kuko mu gice cya 7 Daniel abakomesha umurimo ntabwo umurimo urangirira mu gice cya 6. Iyo tuvuye mu rwobo rw'intare ntabwo tureka kwerekwa, iyo dutabawe ntabwo tureka gusenga, iyo twashubijwe ntabwo tureka gusenga. Turasengera umurimo mu gice cya 7. Yewe Mana we, Abanyarwanda wagiriye neza, ndabasengeye bakomeza bahishurirwe, bamenye nyiribihe. Mu byumba byacu duhishurirwe, aho turara turote, aho tugenda twerekwe, turi mu kazi duhishurirwe. Haleluya, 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 haleluya. Kwe yarari ku buriri bwe ahishurirwa ibintu 4, arangiza afata ikaramu yandika ingingo z'ingenzi. Ndasengera abana bawe ngo bahishurirwe ingingo z'ingenzi, kandi bamaze kuva mu rwobo rw'intare. Nongeye gusenga kiriya giterane kizaba mu 2039. Yewe Mana we, uzaduhe kuba duhari, icyubahiro cyawe duha imibare, duhe guhishurirwa. Gupanga kumara imyaka myinshi mu rusengero, gupanga kumara imyaka myinshi tugukorera, cyubahiro ni cyawe. Ndasabye umwuka wera, ndasengera abana bawe ngo babatize muri iri teraniro, umuriro w'umwuka wera namanuke. Ibintu byasaga nabi bishe, ibyari byanduye bibe byiza. Ndirukana imigambi ya Satani ku buzima bw'abana bawe. Muri iri teraniro tuzamuye amaboko, turasaba guhishurirwa, turasaba kudahindurwa n'ibihe, ahubwo ibihe tubihindure. No mu gihe cy'inzara tuzabe dufite imyaka y'impeke, tugukomeye amashyi tugushima mu izina rya Yesu umwami wacu. Muvuge cyane muti amen. Mubagira inama. Harakurikira wiki. You are welcome, you are welcome. Asante sana. Turishimye rwose, turanezerewe ibyo Imana ikoze. Mwongere muhe Imana amashyi n'impundu. Imana iratugaburiye, turanezerewe. Imana ishimwe. Guhinga ibintu bibikika. Mwanya tugezemo rero tugiye gutura data wa twese amaturo ndetse na kimwe mu 10 mu byo twungutse. Wabaragize icyo yunguka aratanga kimwe mu 10 n'amaturo, kandi twibuke na wa murimo mwiza wo gufasha abakene. Nawe tuwibuke, muntu ngo iyo awuhaye umukene abagurije Imana. Uwo murimo nawe tuwibuke. Korari Amahoro iririmba indirimbo imwe, hanyuma Korari Amahoro nisoza kuririmba umushumba araza adusezerere,
amateraniro adusabira umugisha. Imana itugirire neza. N'umufasha utabura kuboneka mu bitugerageza muri iyi si. Yesu niwe udushoboza kunesha. Imana niyo buhungiro bwacu, n'umufasha utabura kuboneka mu bitugerageza muri iyi si. Yesu niwe udushoboza kunesha. Kunesha zicarana na Yesu, unebeye y'ubwami bw'Imana, unebeye y'ubwami bw'Imana. Kunesha zambikwa imyenda yera, unesha wese azagororerwa. Unesha zicarana na Yesu, unesha zicarana na Yesu, unebeye y'ubwami bw'Imana, unebeye y'ubwami bw'Imana. Unesha zambikwa imyenda yera, unesha wese azagororerwa. Intambara nyinshi n'amakuba, inzitane z'imiruho yo mu isi. Yesu niwe udushoboza kunesha. Nubwo duhura n'ibigeragezo, intambara nyinshi n'amakuba, inzitane z'imiruho yo mu isi. Yesu niwe udushoboza kunesha. Unesha zicarana na Yesu, unebeye y'ubwami bw'Imana, unebeye y'ubwami bw'Imana. Unesha zambikwa imyenda yera, unesha wese azagororerwa. Unesha zicarana na Yesu, unesha zicarana na Yesu, unebeye y'ubwami bw'ijuru, unebeye y'ubwami bw'Imana. Unesha zambikwa imyenda yera, unesha zambikwa imyenda yera, unesha wese azagororerwa. Unesha wese azagororerwa, unesha wese azagororerwa. Unesha isi azambikwa ry'akamba, unesha wese azagororerwa. Kandi azarya kuri manu yahishuwe, unesha wese
uwihangana kageza imperuka.